Yes, afana siporo, nongeye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muherere hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Umukinnyi umwataka ukomeye cyane ugiye kuza muri siporo agasinya, akaba yamenyekanye. Urambaza ngo ninde? Ese bimeze bite? Détails uko zihagaze, ese aherereho indege bimeze bite? Rayon Sport Club kabisa ni ekipe imeze neza cyane. Tugiye kureba ese bimeze bite, umukinnyi ninde rwose. Ni umukinnyi ukomeye cyane. Zandani mfite rwose amakuru confirmed right, birakomeye cyane wa muntu we. Reka nze gato, oh, ninage mu kantu gato cyane ndeba amazina neza cyane, mite babwira ngo bimeze bite. Mwe mukanda subscribe, abafana ba Rayon Sport, kandi bakubita amakuru meza cyane muri Rayon Sport. Yes, nize ko mwasoje gukanda subscribe mwese aho muhereye hose. Nongeye kubasuhuza ubugira kabiri neza cyane. Abafana ba Sport, nizere ko muhari mwese, murahari cyane, muhari. Mushire udutima, munyandikiye muri comment udutima twishi, mumbwire muti turahari, turahari, turahari twese kuri iki cyumweru kibigisha, ndetse mukomeze kuronka ibyo mukora byose, mukomeze kuronka. Reka dukomeze rero, tubimeze bite rero. Ni umukinnyi wavukiye ahazwi nk'i Masaka rwose, i Masaka, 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 ni mu gihugu cya Uganda. Ni umukinnyi ufite imyaka 29, akaba akinisha akaguru k'ibumoso, akaba yarahamagawe muri ekipe y'igihugu, akaba afite metero 1 na santimetero 75. Utimeze bite rero? Ni umukinnyi uri i Kigali mu buryo bw'ibanga, kandi uyu munsi kamanzi babwire ngo uyu munsi imyitozo ya Rayon Sport irafunze, nta mufana wemerewe kwinjira kugeza kuwa kabiri. Ibyo byo mugombe kubimenya. Umufana wa siporo wese wumvaga ko yajya kureba imyitozo, ngo akareba umwataka, nta myitozo ihari iri open. Umutoza wa Betinho agiye gutangira gukoresha amayeri ye ategura umukino wa Polisi ku munsi wo kuwa kabiri. Andi makuru rero, umutoza, mbere yuko ninjira kuri uyu musore, umutoza wungirije Robertinho Selami, uyu mutoza rero agiye mu biruhuko mu gihugu cya Tunisia. Uyu mutoza Selami akaba arimo yafashe rutema ikirere, akaba ari kugana aza inaha mu gihugu cy'u Rwanda, ubwo aje gufatanya na siporo kwiga amayeri y'ukuntu bazakacira Polisi bakaba bayikura mu gikombe cy'ubutwari kabisa. Twakomeje, reka dukomeze. Ni umukinnyi ukomeye cyane mu buryo bw'ibanga. Rayon Sport kugira Rayon Sport, kamanze bakubite n'uburyo n'impamvu Rayon Sport isiga iyi transfer yayigize icyo bita ubwiru, yayigize ibanga. Rayon Sport irakubwira ngo twebwe nta mafaranga tuba twifitiye, tuzana umukinnyi, Polisi ibirekereje. Birasa nkaho Rayon Sport wagira ngo niyo iteretera amakipe atandukanye hano mu Rwanda. Ekipe ya Rayon Sport, AS Kigali, izi kipe zigerageza kuba zifite udufaranga. Rayon Sport ahantu hose ubonye umukinnyi ufatika zijya kumutangirira ku kibuga cy'indege, zigahita zimushyira mu modoka. Rayon Sport bavuga bati tugiye kujya dushaka umukinnyi ukomeye wese, umukinnyi wese ukomeye utaje muri test agiye kujya aza agire gute, tuhite tumu aza agiye kujya aza, ubundi dushyire amafoto hanze twerekana ko yamaze kujya gute gusinya. Amakipe aratuzengereza. Rayon Sport rimwe na rimwe nta mafaranga iba yifitiye, ubwo biba bisaba kugira ngo babanze bakore inama begeranye udufaranga. Ubwo rero igihe iba itarabona amafaranga, hari igihe bamutangaza, amakipe akabageza gute, aramucakiye. Ibanga ni iryo. Rayon Sport rero tubimeze gute? Ni umukinnyi Vianney Sekajugo rwose, nimugire izindi mpaka, nimugire ngo sinzi. Vianney Sekajugu akaba ari i Kigali, yageze i Kigali mu masaha y'umugoroba mu buryo bw'ibanga. Ni umukinnyi wa perezida ari kumuzana mu buryo bw'ibanga, ari i Kigali. Vianney Sekajugo, umunyagineya, sinzi ibye, sinzi uko bihagaze, ariko uwanjye mfite nta zindi mpaka. Mushobora kujya kubona mukabona Rayon Sport itangaje Vianney Sekajugu akaba ari uri i Kigali magingo aya ngaya. Ni uko gahunda ziteye, umukinnyi aramenyekanye nyuma y'igihe kirekire. Muraza kubona mu masaha ashobora kuza gukora imyitozo ku guhera isaa 9 mu Nzove, ariko abafana ba Sport nababwiye ngo imyitozo irafunze, nta myitozo yemerewe kuyireba abafana, nta kwinjira guhari. Ubwo rero. Rayon Sport ikomeje gahunda zo gukomeza kwiyubaka, babiganiraho nk'ubuyobozi. Ubwo ibya Fadi Bayo, mwagiye mwumva ko uyu musore agiye kujya mu gihugu cya Misiri gukora test, ibyo byo murabizi neza cyane. Ubwo Fadi Bayo sinzi ibye uko biraza kugenda, ariko ayo nagiye kubabwira ntayo ngayo. Umuntu wese utakanze subscribe nagire vuba, birakenewe. Like, share na comment, udutima twinshi muri Rayon Sport. Abafana murayemera mwabana. Reka nikomereze rero babwire ngo update ni buri saha, buri masaha 2, update nyinshi cyane.